Amahoro kuri mwese nshuti bavandimwe mudutega amatwi. Turasangira ijambo ry'Imana riri muri Yakobo igice cya mbere umurongo wa 12. Handitswe ngo hahirwa umuntu wihanganira imugerageza, kuko namara kwemerwa azahabwa ikamba ry'ubugingo ry'Imana yasezeranije abayikunda. Ni umugisha kandi kongera kubona uyu mwanya wo gusangira namwe ijambo ry'Imana. Ukuri ndabasabira umugisha, mbasabira umugisha igihe cyose mbonye feedback zanyu, uburyo mushyigikira iki gikorwa cy'ivugabutumwa. Imana ibahe umugisha. Ari abari hano muri Afurika mu bihugu bitandukanye byegereye u Rwanda rwacu, ari abari muri Amerika, muri Canada, mu Burayi, muri Aziya, abo bose mwese uko muri ndabashimiye. Imana ibahe umugisha, ndetse n'abari muri Oceania. Reka dusenge. Data mu izina rya Yesu Kristo, ibihe byose wamye uri Imana, Imana ibera hose icyarimwe. Abavandimwe bakurikira ijambo ubahe umugisha, wigisha imitima yacu iby'ubwiru bwawe, tukumve kandi dusobanukirwe ibyawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Uyu munsi rero narifuje ko tuganira ku bigeragezo. Icyigisho cy'uyu munsi rero nakise ngo ibigeragezo cyangwa intambara bitwigisha iki? Mu yandi magambo, ni ibiki twigishwa n'ibigeragezo cyangwa intambara? Cyangwa mbivuze mu bundi buryo, ni amasomo dukura mu kugeragezwa cyangwa mu ntambara. Muri rusange, iyo ibigeragezo bitugezeho, ibyo tubona byinshi ni ibitari ibyiza, ariko hari fasade, hari uruhande rutari rubi mu bigeragezo duhura nabyo. Hari uruhande rutari ibibi gusa, ni ukuvuga ngo uruhande rw'ibyiza mu gihe twagerageje. Nashaka kuvuga ibintu rero, sinasezeranya ko ndibivuge byose, ariko ndavuga bimwe na bimwe mu byo twiga igihe ibigeragezo bitugezeho. Icya mbere, dushingiye no ku ijambo ry'Imana twasomye ngo hahirwa uwihanganira ibimugerageza, kuko namara kwemerwa. Isomo rya ni ukuvuga ngo icya mbere ni uko ibigeragezo ni uburyo butuma twemerwa. Muri iri jambo ry'Imana ho haravuga ngo hahirwa ngo umuntu wihanganira ibimugerageza, ngo kuko Imana nibona ko atsinze. Ndatekereza ko bisobanutse cyane aho ngaho. Ni ukuvuga ngo yandi magambo ni ibizamini. Ikizamini ni ikintu cyumvikana cyane. Gituma uva mu cyiciro kimwe ujya mu kindi, gituma uva mu rwego rumwe ujya mu rundi. Ikizamini gituma uva muri primaire ukajya muri secondaire, gituma uva muri high school ukajya muri college cyangwa muri kaminuza, gituma uva mu rwego rimwe ukajya mu rwego rwa kabiri, mu rwego rwa mbere ukajya mu rwa kabiri. Ikizamini ni ikintu cy'ingenzi cyane mu buzima. Ikizamini ni ikintu gituma witwa lisansi, witwa desis, cyangwa witwa kufite masters, kufite PhD, witwa doctor, witwa maître. Uko witwa kose biba byaraturutse mu kizamini watsinze, abantu bakavuga ngo you are qualified, ngo urakwiriye. Ikizamini rero ni cyiza kuri urwo rwego, nubwo tutagikunda, nyamara gitanga umusaruro mwiza. Ni ukuvuga ngo nugeragezwa, nubwo byaba bikuremereye cyangwa bikubabaje, ariko si uko igihe cyose ari bibi. Hari igihe biba bishaka kukujyana mu rundi rwego, muri next level. Kuko numara gutsinda, ariko ijambo ry'Imana ryavuze ngo Imana nimara kubona ko atsinze, ngo izamuhemba ikamba, izamuha crown. Ni ukuvuga ngo nimba ibigeragezo bikuremereye, wihangane, ikamba ryawe rirateganyijwe mu gihe uzabutsinze. Ntiwemereye gutsindwa rero. Umuririmbyi yararimbye aravuga ngo ubwo Yesu yatsinze, nanjye sinzatsindwa. Ntugatsindwe, kuko Yesu niwe udutsindishiriza.
Yesu niwe udutsindishiriza. Uwone watsinze Satani, watsinze urupfu, watsinze ibigeragezo byose, niwe wadushoboza gutsinda. Icyo ni cyambere. Nimba dukeneye rero kwimuka, dukwiriye n'ikizamini. Niba ukeneye kuva mu rwego rumwe ngo ujye mu rundi, emera ikizamini rero. Tureke gushaka kwimuka tudatsinze ibizamini. Ni ngombwa rero ko tubanza gutsinda. Ikigeragezo rero ni inzira imwe Imana yashyizeho kugira ngo tuyinyureho tubone kujya ku yindi step, ku yindi level ikurikiye, ku rundi rwego rukurikiye, ku kindi cyiciro gikurikiyeho. Nimba uri kugeragezwa, birashoboka ko Imana irimo kugutegura ngo ujye mu kindi cyiciro gikurikiyeho. Irimo kugutegura ngo ukandagire muri bya bindi yagusezeranyije. Icya kabiri, ibigeragezo cyangwa intambara bituma twimenya, bigatuma n'abandi batumenya. Ibigeragezo bituma abandi batumenya cyangwa isi tumenya, bigatuma natwe ubwacu twimenya. Bibiliya iravuga muri Samuel wa mbere igice 17 guhera ku 55 gutyo kuzamura, umunsi Goliath ngo arimo gutuka Israeli, Dawidi akavuga ati ngiye kumurwanya. Bibiliya iravuga ngo umugaba mukuru w'ingabo witwa Abuneri yari kumwe na Sawuli. Sawuli ngo aramubaza ati uriya muhungu ni uwahe ko tutamumenye? Ngo Abuneri aravuga ati ndaburoga mwami ukuri nanjye simuzi. Ariko mwumva ikintu gitangaje, yari asanzwe acuranga ibwami, yari yarimikishijwe amavuta already mu bice bibanza. Samuel yari yaramusize amavuta, ariko byari bizwi n'abantu bake cyane. Ni ukuvuga ngo Imana iyo yatanze, nimba umuntu yabivuga ngo n'Imana yabikoze, iyi ntambara ya Goliath yari ije kugira ngo Imana imenyekanishe uwo yasize. Haleluya. Niba urimo kurwana, birashoboka ko Imana ishaka kumenyekanisha, birashaka ko Imana ishaka ngo abantu bamenye uwo uri we. Wowe hari ushobora kubyo ubivuga abantu ntabyemere, ariko niba uri mu ntambara, birashoboka ko Imana ishaka kwerekana Dawidi uri muri wowe. Mu yandi magambo, intambara ya Goliath yari opportunity kuri Dawidi ngo amenyekane muri Israeli, kugira ngo umunsi azicara ku ntebe ntibagashidikanye ku mbaraga afite, ku bushobozi afite, ku butwara afite, kuba kwiriye. Kuko Imana deja buriya yatangiye gutegura Israeli. Muribuka ngo umunsi bageze mu murwa, abantu ngo batangira kumuririmba, baravuga ngo Sawuli yishe igihumbi, ariko Dawidi yishe 10,000. Nagira ngo igihe uhuye n'intambara, ntukihutire guhunga, ntukihutire gutabaza, ntukihutire kuvuga amagambo menshi, ntukihutire kuvuga, ntukihutire kurwana bisanzwe. Ujye ubanza ubaza Imana ngo si iki ni igihe cyo kurwana cyangwa ni igihe cyo guhunga. Ntabwo intambara zose bazihunga, kuko hari intambara zije kutumenyekanisha ngo isi tumenye, ngo abantu batumenye. Birashoboka rero ko yaba ari okaziyo yawe, iki kigeragezo ari cyo kugira ngo abantu bamenye Imana usenga iyo ariyo, ngo bamenye impano y'Imana ikurimo, abantu ngo bamenye ko wahamagawe koko, abantu bamenye ko Imana yagusize amavuta, ko Imana yagutoranyije. Ikindi navuga ngo intambara cyangwa ibigeragezo bituma natwe ubwacu twimenya. Mu gitabo cy'Abacamanza igice cya 6 havuga inkuru z'umugabo witwa Gideon. Igihe ngo Abamidiyani bateye Israeli, abantu ngo barahunze. None ngo bamare guhunga, na Gideon ahungana n'abandi, kuko nawe yari umuturage. Aravuga ati reka nanjye mpunge. Ngo ajya, Bibiliya iravuga ngo ajya munsi y'igiti cy'umwera ngo atangira gusya ingano. Bibiliya iravuga ngo marayika w'Imana aramusanga. Burya no mu bigeragezo marayika w'Imana aratugenderera, ngo aramubwira ngo Uwiteka ari kumwe nawe, wa munyembaraga we, ngo ukagira n'ubutwari. Ngo arikanga, Uwiteka ari kumwe nawe, wa munyembaraga we. Mwana bagabo neza akamubwira ati abandi bose bakwiriye guhunga, ariko wowe ntukwiriye guhunga kuko uri umunyembaraga, ufite ubushobozi bwo gutsinda Abamidiyani. Abandi bose Israeli ikwiriye guhunga,
uretse umuntu umwe gusa, uretse Gideyoni. Iyi ni ukuvuga ngo igihe cy'intambara, igihe Abafilisitiya Abamidiyani bateye, nibwo Gideyoni yamenye uwo ari we. Birashoboka ko Imana nayo yaba igiye gukoresha ibigeragezo urimo ngo wisobanukirwe. Mwibuke Pawulo yandikiye Abefeso ndatekereza ari 3:20 aravuga ngo nuko ngo ibasha gukora ibiruta cyane ngo ibyo twibwira n'ibyo dutekereza nk'uko imbaraga zayo ziri ngo zidukoreramo. Imbaraga zishobora gukora ibirenze ibyo twibwira ngo zidukoreramo. Hari igihe Imana rero yemera ko ibyo bigeragezo biba ngo usobanukirwe ibyizo mbaraga ufite muri wowe. Ufite imbaraga, ufite ubushobozi nubwo wawe utabizi. Birashoboka rero ko intambara urimo guhura nazo arizo kugira ngo bimenyekane ko Imana ya Isirayeli iri muri wowe. Mwari muzi ko hari abantu bamwe batemerewe guhunga iyi ntambara ibaye. Ni bande badakwiriye guhunga? Nawe Imana yatoranyije ngo badefend igihugu, barwanira abandi. Hari abashinzwe kurwanira abandi no kwirwanira. None wawe uri muri aho utabizi. Ndagusaba rero kugira ngo ube maso. Igihe cyose ugeragejwe ujye ubaza Imana ngo ese ni iki gikwiriye? Urashaka kunyigisha iki muri iki kigeragezo? Icyo cyari cya gatatu. Icya kane, ikigeragezo cyangwa intambara bituma tumenya abo turi kumwe nabo. Musomye mu rwandiko mu gitabo cya Mariko igice cya 14 umurongo wa 49 haravuga ngo, ndabivuga mu yandi magambo, haravuga ngo igihe bari baje gufata Yesu nibwo abigishwa ngo barahunze, ndetse ngo hari umwe wahunze yambaye ubusa. Icyo nashaka kuvuga nicyo gihe Yesu yamenye neza abigishwa be. Mu myaka 3 basangiye nawe imigati. Mu myaka 3 babonye akora ibitangaza. Ndetse hari naho Bibiliya ivuga ngo yakijije na nyirabukwe wa Simoni. Nuvuga ngo mu myaka 3 na famiye zabo zari zaramenye Yesu, agenda nakora ibitangaza iwabo. Mu myaka 3 yabishyuriye imisoro, murabyibuka. Aho yabwiye Petero magende ngo aje kuroba, ngo hanyuma ngo gorufi ngo rubage ngo akuremo imusoro wiwe no ngo wa Petero n'uwa Yesu. Babonye azura bapfuye. Ariko umunsi yahuye n'intambara nyirizina, umunsi baje kumufata, nibwo yamenya abo bari kumwe nabo batari kumwe. Umwe yaramugurishije, umwe yaramwihakanye, abandi barahunga. Uretse muri Yohana niho cyavuga ngo umwe gusa ni wowe ngo wari uziranye n'umutambyi mukuru wamwemerera ko yinjira aho bajyanye Yesu. Ashobora ko ari Yohana, ariko abandi bose barahunze. Mu bice bya 20 muri Yohana haravuga ngo baravuze ati twigiye kuroba dusubire mu kazi. Mu ntambara rero bituma nibwo tumenya abo turi kumwe. No kuvuga abanzi bacu, inshuti zacu, abaturyarya, abadushuka, abadukomeza, abadukomeretsa, abadukomera, abo turi kumwe nabo tutari kumwe. Ni ngombwa ko muri uru rugendo tumenya ngo ninde turi kumwe, ninde tutari kumwe. Ni ngombwa ko tumenya abantu tujyana nabo. Ninde twakwizera, ninde tutakwizera. Ninde nabwira ibanga ryangiye ku mutima, ninde ntaribwira. Ninde nashira imbere. Ni muri n'umuyobozi, ninde ukwiriye umwanya. Iyo ugeragejwe nibwo ubona abantu bakwiriye n'abadakwiriye. Nibwo ubona abagukurikiye kubera inyungu n'abagukurikiye kubera urukundo bagufitiye. Nibwo ubona abagushyigikiye, nibwo ubona bari abo muri kumwe bya nyabyo, inshuti zawe n'izitari inshuti zawe. Ikindi kintu ndatekereza ko ari icya kane twigira mu ntambara. Mwari muzi ko uko ibibazo bibaye byinshi hasi cyane, n'umunezero wacu igiye kuza birangiye nawe ugera kure cyane. Reka bahe urugero wenda rwumvikanisha ibyo. Niba warashatse ugahita ubyara, wenda umaze nk'umwaka umwe cyangwa
amezi 10 cyangwa 11. Uko wishimira umwana siko umwishimira, siko uwabyaye nyuma y'imyaka 15 mwishimira. Ni ukuvuga ngo uwabyaye amaze imyaka myinshi yishima cyane. Mu yandi magambo, uko tubabara cyane iyo birangiye n'ibyishimo byacu biba byinshi. Haleluya. Ndashaka kubabwira ngo rero niba ubabaye uyu munsi umenye ngo igihe bizarangira nawe ibyishimo byawe bizaba byinshi, umunezero wawe uzaba mwinshi. Njya nibwira ko aricyo turusha abamarayika. Mutekereze abamarayika babayeho basanga bari mu ijuru, basanga nta kibazo cy'amashanyarazi gihaba, nta kibazo cy'inzara gihaba, nta bitaro bihaba kuko nta barwayi, nta mashuri ahaba, nta kibazo cya minerivare baragira, nta muntu inzira asenyikiraho, nta kirunga kiraruka mu ijuru, ntabwo hari imyuzure cyangwa hari imitingito, nta mpanuka iraba, nta traffic. Ni ukuvuga ngo bo ibyabo ni umunezero usembere utagabanuka na rimwe. Biravuga ngo umunezero wabo ni Yesu Kristo. Bari kumwe na Yesu, bari kumwe n'Imana, ijuru riratuje riratekanye, byose biriyo. Byose biriyo. Noneho dutandukanye n'iki? Twebwe ibyo byose navuze birahari. Za rwasera za minerivare, ngo umwana yarwaye, ejo bakaguhamagara ngo undi ngo byagenze bito nk'impanuka, ngo ibibanza, ngo kubaka, ngo amazu, ngo driving license, za permis de conduire, ngo za diplome, ngo ibizamini, ngo akazi, ibintu bitandukanye. Noneho kubera ko twabaye cyane muri iyi si, ngo nitugera mu ijuru tuzanezerwa cyane kuruta abamarayika, kuko twababaye cyane, tuzaba tuzi agaciro k'ibyo byishimo dufite. Ni nka kwa kundi ko umuntu wabaye muri gereza igihe kinini, iyo asohotse niwe umenya agaciro ka freedom, niwe umenya agaciro k'ubwisanzure. Kubera iki? Kubera ko yabaye igihe kinini atarya ibyo ashaka, atambara ibyo ashaka, ataryama igihe ashakiye, atavuga ibyo ashakiye, atajya aho ashaka, nta burenganzira afite. Iyo asohotse rero niwe umenya agaciro kabo. Natwe rero ibigeragezo iyo bibaye byinshi mu gihe birangiye bituma umunezero wacu nawo uba mwinshi cyane. Ni nkaho nakavuze ngo bitwigisha, nibyo bituma tumenya agaciro k'ibyo dufite. Reka wenda hari ibyo ntazi, ariko nibwira ko umuntu wize bimugoye iyo arangije yishima cyane kuruta wize bitamugoye. Nanjye ndi mu bantu bize bingoye, ariko wenda ashobora kuba wenda hari n'abo byagoye kundusha. Ndi muri high school, ndi muri secondaire, narayize izo bya minerivare, bimara imyaka myinshi, hafi 4. Ariko igihe nabonye diplome, ndavuga ya secondaire, numvise ibyishimo ntarumva mu buzima bwanjye. Nubwo naje kubona ibindi nyuma yaho, ariko icyo gihe numvaga nta bibiruta. Numvaga hari n'umudugudu wose ukwiriye nko kubimenya, cyangwa akagari, cyangwa nk'umurenge bakaba batanga konje ngo nawe diplome. Kubera iki? Kubera ko byarangoye kugira ngo nyigereho. Birashoboka ko nari ndusha kwishima uwize muri ezase abona amafaranga minerivare batayigera n'abamusora muri classe n'umunsi n'umwe. Natwe niko rero mu bigeragezo iyo bibaye byinshi umenye ngo birateguza umunezero mwinshi. Haleluya. Ni ukuvuga ngo watinze kubona umwana numubona uzishima cyane. Uri mu bigeragezo bikomeye gute, birateguza umunezero uzabona. Pawulo yandikiye abantu baravuga ngo menye yuko bimibabaro y'iki gihe ngo bidakwiriye kugereranywa n'ubwiza tuzabona mu ijuru. Ibyishimo byacu bizaba byinshi nubwo tubaye munsi. Nagira ngo nkubaze ngo ese umva ibibazo byawe byarabaye ndengakamere, byarakurenze cyane ukavuga uti hari nta wundi muntu wageragejwe nkanjye? Humura, niba nta wageragejwe nkawe ukaba warushira abandi bose mu kugeragezwa, no mu kwishima rero uzishima kurusha abandi, kuko ibyishimo byawe bizaba biri hejuru y'iby'abandi. Ibigeragezo rero
biteguza ibyishimo by'intangarugero. Nagira ngo rero nsoreze aha ngaha nkubwire ngo mu gihe urimo kugeragezwa ujye umenya ngo hari ikintu Imana ishaka kukugezaho. Ujye umenya ngo ibigeragezo si igihe cyose aba ari bibi, hari igihe biza ni byiza, bihetse ibyiza. Pawulo yaranditse aravuga ngo byose, ngo kubakunda Imana ngo byose ngo bifataniriza hamwe kutuzanira ibyiza. Ibigeragezo biza byambaye umwenda mubi ugaragara nabi, ariko burya hari igihe biza bihetse ibyiza. Mwari muzi ko intwari zibaho ariko gusa habaye ibibazo? Intwari zibaho mu gihe cy'intambara. Ni ukuvuga ngo isi itarimo challenges, isi itarimo intambara, isi itarimo ibibazo, yaba ari isi itagira intwari. Intwari zibaho nyine byayoberanye. Abantu bitwa intwari kubera ko bagaragaje ubudasa mu gihe ibibazo byari bihari. Abantu bashobewe, babuze iyo berekera, babuze icyo bakora. Nicyo gihe intwari zagaragaye. Mu yandi magambo, birashoboka ko ibigeragezo byaba biza ari opportunity, rimwe na rimwe baba ari opportunity ije kugira ngo umenyekane, kugira ngo Imana ikurimo imenyekane, kugira ngo impano ikurimo imenyekane, kugira ngo isi imenye uwo uriwe, cyangwa kugira ngo wowe wimenye, cyangwa kugira ngo umenye abantu muri kumwe, cyangwa kugira ngo Imana igaragaze koko ko ari wowe yahisemo, igaragaza impamvu, isobanura impamvu yaguhisemo. Birashoboka ko ibigeragezo byaza ari kugira ngo Imana ibyutse intare ikurimo. Hari abantu badashobora kwerekana impano cyangwa ubushobozi bafite keretse bikanze, keretse bahuye n'ikintu kiba challenging, keretse bahuye n'ikintu kibakanga. Ibaze rero, izi ntambara urimo zirashaka kukwigisha iki? Zirashaka kukwigisha iki? Nizo kugukomeza, nizo kukwerekana uwo uri we, nizo kukwigisha ubwenge, nizo kukumenyesha aho muri kumwe, nizo kwereka kuguhishurira wowe uko Imana yakugize cyo. Wibaze, ni opportunity Imana iguhaye? Simbizi. Reka dusenge. Data mu izina rya Yesu, uri Imana iri kumwe natwe ibihe byose, no mu bigeragezo iri kumwe natwe Imana. Reka iri jambo ryawe ryigishe imitima yacu, duhishurirwe mu gihe tugerageza Mana ko nubwo byaba bigoye bite, haba harimo ibanga ryawe rihishemo. Abageragezwa bose ndabasengeye, haleluya, ngo Mwuka w'Imana bagereho. Mana ubiyereke, ubahe gutsinda, kuko ijambo ryawe ryavuze ngo nibamara kwemerwa bazabona ikamba. Icyubahiro kigarukira ibihe byose, mu izina rya Yesu Kristo, amen.